muri Berdyansk ibintu byahinduye isura utagira ngo imirwanire yo muri Berdyansk yahinduye isura mbigusubiriyemo nti imirwanire yo muri Berdyansk yamaze guhindura isura utagira ngo ni bya bindi twari dusanzwe tumenyereye aho umurusi yaramaze iminsi arimo arakindagura ingabo z'abanya Ukraine azikubita zirukankana ubu ngubu ndakubwiza ukuri ibintu byafashe indi ntera Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nkuko bisanzwe hikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje wowe dukubite subscribe hanyuma wowe w'umusangwa usanzwe tubana mu makuru ufate iyo link sharing Facebook WhatsApp stati yawe ndetse na Twitter tutibagiwe no muri groupe za WhatsApp zose mubarizwamo ni mudutere iyo nkunga n'ubundi turabizi nta yindi nkunga tuzabasaba ntago twakubwira kutugurira amazi ngo bikore kuko muba murira mwese wagira ngo mufite inzara yo mu magufi rero aho ngaho icyo nababwira cyo ni ukudukorera share nk'abatara mu mwese kuko ibyerekeranye no kugura amazi byo byarabananiye rero mujye mufata telefoni zanyu mudusharingira ayo makuru agere ku bantu benshi cyane niko biba bimeze hagati aho ngaho abatuye Musanze mwese mbere yuko ninjira mu makuru mujye guhaha kwa Jean Claude aho ngaho imbere ya gare murahazi neza ni muri alimentation mujye mujya kumuhahira n'umutaramu wacu duhorana hano mu makuru kandi uwe rwose ara blessing akavuga ati reka nkugurira amazi winywere nk'umutaramu wese twihuse tugiye mu makuru ntabwo dushaka gutinda cyane niba utarakanda subscribe ubwo nyine ubwo uzahera muri urwo ngurwo tugiye Berdyansk ni muri Zaporizhia niho tugiye kuba dusubira muri Berdyansk ibintu byahinduye isura utagira ngo imirwanire yo muri Berdyansk yahinduye isura mbigusubiriyemo nti imirwanire yo muri Berdyansk yamaze guhindura isura utagira ngo ni bya bindi twari dusanzwe tumenyereye aho umurusi yaramaze iminsi arimo arakindagura ingabo z'abanya Ukraine azikubita zirukankana ubu ngubu ndakubwiza ukuri ibintu byafashe indi ntera nk'uko wabikekaga ntabwo ariko bikimeze amakuru dufite ndetse atari hivumbi aragaragaza yuko muri Berdyansk ingabo z'abanya Ukraine ndetse n'iz'Abarusiya zakomeje kurwana kuva ku munsi w'ejo n'ubu bakaba bari bakirimo kurwana ariko bikaba byanze neza Abarusiya babasubije inyuma bari baje batarwihambiriye barimo kugerageza gushaka kwinjira mu buryo bugaragara kugira ngo barebe uko bashobora kwinjira hano muri Berdyansk barebe uko bayirukanamo ingabo z'abanya Ukraine Ukraine nayo yakaniye ntiyabwo yigeze rwose ibasha kubaha agahenge ko kugira ngo barebe ko bashobora kuzanzamuka bakaba bayirukana muri ibi birindiro reka byanze ku buryo nabo ubwabyo bakekaga bamvaga yuko byanze bikunze bishoboka yuko bishobora kuza kuborohera kuba bashobora gutera cyangwa kwirukana ingabo z'abanya Ukraine hano muri Berdyansk bageze gutya noneho babona ibintu byananiranye ntabwo biri gukunda yuko badvancinga hano muri Berdyansk narabikubwiye ko Berdyansk ari umujyi uri mu majyepfo ya Zaporizhia usa n'uvuye ho gatoya cyane muri Mariupol ariko usa n'ugaruka ku nyanja ya Black Sea naho ngaho mba niho ndakubwira niho rero ubu ngubu hasa na hari isibaniro mu mpande zose kugeza ubu ngubu ingabo z'Abarusiya ku munsi w'ejo wabonaga ko byanze bikunze ziza kwirukana iz'abanya Ukraine hano muri Berdyansk byatunguranye cyane kuba bari baki no kugeza ubu ngubu batigeze babasha kuba babirukankana ngo babirukane muri kino gice rero amakuru ahari nuko kugeza ubu Abarusiya ahubwo bahamagaje indi misada kugira ngo barebe ko bashobora kubona imbaraga zivuye ahandi kuza kubafasha numvise bavuga ko bari kwitabaza abacocini bakiri muri bino bice muri za Mariupol ngo baze barebe ko bashobora kubafasha bakabatiza imbaraga noneho ubundi bakabasha kuba bagerageza kwirukana ingabo z'Abarusiya ziri hano muri Berdyansk zari zimaze iminsi zirimo zihanganye n'ingabo z'abanya Ukraine
ngayo nguko ngira ngo murabyumva muri Bediansk muranabizi yuko nababwiye yuko ingabo zihari atari n'ingabo zikanganye cyane ahubwo ugiye kureba wasanga benshi cyane bari kuwarwanira ari abakobwa nari nabikubwiye rero byamaze no kuba n'impamo koko ntabwo Murusi akibasha kwa advancinga hano ngo abe yakomeza imbere noneho abe yakubita atanzitse izi ngabo z'abanya-Ukraine y'Ukraine yo ivuga ko hari undi mujyi iri gushaka uvuye hano muri Bediansk ngo niwo bari kwifashisha cyane cyane bakomeza kubarasaho ibitero bikomeye bakaba rero bavuga ko bumva byaba byiza cyane ari uko bavuye muri uyu mujyi wa Bediansk bagakomereza mu wundi mujyi uri mu nkengero za Bediansk gusa ngo nabo bagiye bagira ikibazo cyane cy'ibikoresho kuko ibyo bari bafite bari bamaze kubikoresha kandi bigaragara ko birimo biragenda bigabanuka rero bakaba bavuga ko bo bifuza cyane cyane yuko babona ubundi buryo bwose bwo kuba bashobora kugerageza kuba guhangana n'Abarusiya ariko babiherewe bamaze n'Abarusiya ariko bamaze kubona imbunda zifatika cyane ariko no ku ruhande rw'Abarusiya nabo ngo uburyo bwo kubagezaho imbunda dore ko ngo n'ibiraro babicagaguye nabyo nabo rwose icyo kibazo kirabakomereye hari uburyo bajyaga bakoresha mu nzira zitandukanye zo bashoboraga gucishamo ubusamu bwo kubagezaho vuba na bwangu izi mbunda ariko mu minsi yashize abanya-Ukraine baciye ibi biraro noneho inzira zibaye nk'izifunganyemo ku buryo bwo kwihutisha kubagezaho ibirwanisho ndetse bakaba banavuga ko mu bibazo byabakomereye cyane n'iki ngiki kirimo kuba badafite uburyo bubageraho imbunda cyane zibihuze mu buryo bwihuse kuba babona ibirwanisho kuko inzira bacagamo nkuko narimbi kubwiye abanya-Ukraine bari baciye ibiraro bya hano muri Zaporizhia kandi niho hashoboraga kuba habafasha kwihuta cyane kubagezaho ibirwanisho ubu rero bikaba bivugwa ko kugeza ubu ngubu ari cyo kibazo cyane cyane Abarusiya bafite ngo ubundi ngo iyo kiyaba kitari icyo kibazo nka Bediansk baba baramaze kuyifata ariko kubera iki kibazo ngo nicyo gikomeje kubabera imbogamizi ikomeye cyane ngayo nguko rero ngira ngo murabyumva yuko byahinduye umuvuno ejo bundi Bediansk nababwiraga yuko haburaga gato ngo abanya-Ukraine babe bashobora kuyirukanwamo ariko ubu rwose niba ahubwo baririye kuyirukanamo burundu Abarusiya reka tujye mu yandi makuru Uwiteka akomeze aguhezagire jyewe turi kumwe 5 kuri 5.